Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza. Gushimira cyane wowe wakoze subscribe kuri channel ukaba ugize uyu muryango munini cyane. Thank you so much. Wowe utari wakora subscribe ntugende muri makeya udakoze aho hasi aho handitswe umutuku subscribe uhakande wibuke ukore kuri ako kazogera kandi kugira ngo ujye ubasha kubona video nzajya mbagezaho. Uyu munsi rero guys ndashaka kugira ngo mbereke ibimenyetso bikugaragariza umukobwa muri makeya warangije kuguha pass, warangije kukwemerera urukundo. Ntagushidikanya kuko ibi bimenyetso byonyine birahita bikurangiriza ibintu byose. Wahita wemera yuko umukobwa ari mu rukundo. Dore ikimenyetso cya mbere. Umukobwa nta n'umunsi n'umwe agushyiraho amananiza yuko wamwegera cyangwa se ukamukoraho. So iki ni ikintu cya mbere avanaho mu nzira yawe, you know, avanaho icyo kintu, iyo bariyeri ayikuraho kugira ngo aguhe welcome. Urugero bizakorohera cyane kumukora mu kiganza. Umukobwa udafite amarangamutima kuri wowe cyangwa se adashaka gukomezanya nawe, nta n'umunsi n'umwe azakureka kugira ngo ikiganza cyawe gikore ku mubiri we. Akenshi bumva bari jene cyane. Niba ubona umukobwa umukozeho ukabona aramwenyuye, ukabona arishimye, ya ukabona ni wa mukobwa uteri ya mbere aguhereza hobe cyangwa se hug, ukabona ari wa mukobwa uza akagufata ikiganza mukakomezanya mukaganira, ukabona muri makeya icyo wakora icyo ari cyo cyose akabizu hano, you know, ni ibintu ubona yuko biri normal kuri we, ntago ubona yuko yishishe. So umukobwa uzakwereka ko atishishe umwegereye umukozeho ku mubiri we, ya nibwo butunzi bwe bukomeye cyane. Ya menya yuko umukobwa ahangaha yaguhaye karibu. Ikintu ahangaha cya kabiri, umukobwa azakubaza ibibazo byinshi cyane. Wakwibaza uti kubera iki ari kumbaza ibi bintu? Nuko ashaka kugira ngo akumenye more and more, sibyo? Umukobwa utagufitiyeho gahunda uzabimenya, uzavuga byinshi ariko azagutega amatwi akwerekeye uko atanitaye kumva ku byo uri kuvuga. Nta n'umunsi n'umwe azagira icyo akubaza ku bintu ushobora kuba uri kuvuga cyangwa se akubaze ubuzima bwawe bwite. Icyo ni ikimenyetso mu by'ukuri. Niba wabonye ko umukobwa atari kukubaza ikintu na kimwe, subira inyuma gatoya umenye yuko umukobwa ibintu ntago murimo. So ibibazo rero ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko umukobwa ari kukwiyumvamo, ko arashaka kugira ngo akumenye, arashaka amenye uri umuntu ki, ukunda iki, wanjye iki, you know, arashaka kugira ngo agusobanukirwe. So urugendo mugiye gutangirana, urugendo mugiye gukomezanya, ntiruzamugore guhishura ibintu ibyo ari byo byose kuri wowe. So ibibazo ni ikintu kizagenda kiza kenshi gashoboka. Utuye hehe, ukora iki, ukunda irihe bara, ababyeyi bawe bitwa bande, wavutse ryari, you know, azakubaza ibintu ibyo ari byo byose ubona yuko ari wowe biza bigarukaho kenshi. Ibintu ukunda, wanga cyangwa se ibintu nk'ibyo ngibyo. Icyo ni ikimenyetso kiza cyane guys. Nukibona uwo mukobwa ntumwiteshe. Ikindi kintu ahangaha uzitegereza neza, uyu mukobwa uzasanga yirya cyane imbere yawe. Hold on, akenshi tubona yuko abantu batubwira yuko iyo wirya ya uriya mukobwa arirya, you know, uriya arirya, ariko kwirya kwa gikobwa imbere yawe ni sinye nakubwira yuko idasanzwe. Nuko abakwereka yuko yarangije kuguhitamo kuruta abandi bose, you know. Umukobwa uzabona akora ku iherena, you know, muri kuganira aseka. Umukobwa ubone atangiye gukora nko kuri shenete ye, you know, ari kwizunguza atya. Ibi ni ibimenyetso simusiga guys. So ngerageza kubahereza ibi bintu byose kugira ngo mumenye uko ibintu biba bihagaze, sibyo? Uzabona atangiye gukora mu musatsi we muri kuganira awuzinge, ari guseka, you know, areba hirya no hino. Sinzi murabyibonera, sinzi yuko nakwirya imbere ya karimera
ngo biryohere, you know, wowe uzaba uri kumwe n'umukunzi wawe, ariko ndaguha ibyo bintu kugira ngo ubimenye. So azirya cyane kugira ngo ubone yuko mu byukuri yakwishimiye. Naho undi muganira ukabona isura yayifunze cyangwa se urabona yuko, you know, nta kintu na kimwe, nta geste imwe ari kukwereka imwereka yuko akwishimiye, aho ngaho uzabe ugendesha ibintu buhoro buhoro, ntiwihute. Ikindi kimenyetso aha ngaha kikwereka yuko yakwishimiye, you know, umukobwa muri kamere ye akunda kuganira cyane. Umukobwa rero wakuganirije, umukobwa utakwimye umwanya we, umukobwa ubona yuko siwe urota uhamagaye cyangwa se muhure cyangwa se, you know, aho yumva ijwi ryawe, uzabona uyu mukobwa bimushimisha. Nubwo utabona yuko yabikubwira ati iyo tuganiriye birandenga, ariko uzabibona yuko akwakirana urugwizo, ubona yuko akuganiriza bimuvuye ku mutima, ubona yuko she can wait kumva ijwi ryawe. So nubona rero aparticipa muri conversation muganira, icyo ni ikimenyetso cyiza. Ntukwiye no kuba wakwibaza ibindi byinshi cyane, wamenye yuko umukobwa yaguhaye umwanya we, yakuganirije ibiganiro byiza, you know, bituma umutima wawe unezerwa, umenye yuko ibintu muri makeya bimeze okay. Ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa agutega yombi iyo muganira. Guys, niba ushaka kugira ngo umenye umukobwa mu by'ukuri urimo uragukunda cyane, nuko aha agaciro ibiganiro ushobora kumuganiriza, nuko abyumva akabinonosora akamenya ati wavuze iki, you know, muri preza, muri passé, you know, cyangwa se n'ibiki uri kuvuga mu bihe bizaza, you know, urimo urateganya gukora. Ibintu byose azabibika mu matwi ye, sibyo? Umukobwa utagufitiyeho gahunda ushaka kumutungura ukamubaza uti ese navutse ryari, kanura amaso arebe hirya no hino, nuko ntabwo yigeze paying attention mu gihe wamuganirizaga. Ariko uba ugufitiyeho gahunda, ikintu icyo ari cyo cyose kiri importa cyane, arakibika kuko abazi yuko uyu muntu nzakomezanya nawe. Ni nayo mpamvu ngomba gufungura amatwi yanjye nkamwumvira 100%. Icyo rero ni ikimenyetso cyiza cyane, nubona umukobwa utega amatwi mu gihe uvuze, ukabona yuko hari ibintu bya kera yibuka mushobora kuba mwaraganiriyeho, cyangwa se ibintu uri guteganya akanakwibutsa ati ya gahunda imeze gute, nuko yateze amatwi akumva yuko hari ikintu bikumariye kuko wakivuze. Icyo ni ikimenyetso cyiza. Ikindi kimenyetso ahangaha, uyu mukobwa akunda yuko yakora gahunda kandi akakubona muri iyo gahunda muri kumwe hamwe. Iki ni ikindi kimenyetso simusiga kikwereka yuko akwishimiye, yumva yuko plan izo arizo zose yakora, you know, waba uzirimo. Urugero, niba wamusohoye ukamutwara nko mu karesitora runaka, you know, cyangwa se hari ikintu mwigeze gukora ukabona yuko aranyuzwe, azakubaza ati tuzongera dukore kiriya gikorwa ryari. So arashaka kugira ngo aplanifiye buri kintu cyose kandi agushyire muri iyo gahunda. Iki kintu nukibona ntukakirengagize, kuko ni ikintu muri makeya kikwereka yuko umukobwa yarangije kunyurwa cyane. So azagusaba gahunda ati ese zongera dukore kiriya kintu ubutaha. Ibi kandi abikorera yuko ashaka kugira ngo akumenye cyane umunsi ku wundi. The more a spending a time hamwe nawe, cyangwa se niyo mwaba mufite gahunda kuri telefone muganira, nibwo ari kugenda ari kukwigaho. So iki ni kimwe mu bintu bituma arushaho kukumenya umunsi ku wundi. So ugomba kumenya uti uyu muntu niba ari kumbaza cyane gupanga ibintu hamwe nawe, cyangwa se guhura, cyangwa se anyibutsa ati ibintu tuzabigenza gutya na gutya, menya yuko harimo ikintu deja yarangije kuguha pasi. Ikindi kimenyetso ahangaha simusiga abakobwa bakora, guys, niba umukobwa yakwishimiye azashakisha ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma kwegera akagukoraho, sibyo? Ushobora kuba muri kuganira ukabona azanye akaboko akoze ku kibero cyawe, you know, niba hari akantu ashaka kuvanaho cyangwa se akaza agakubita agashyi, you know,
mwaye yose izamushobokera azagerageza you know agukoreho niba yari nakantu kari mu musatsi cyangwa se gufixinga ashati yawe cyangwa se ashaka kugira ngo afunge buto yawe cyangwa se umupira wawe ugire neza azakoresha ikintu cyari cyo cyose gishoboka kugira ngo akwegere agukoreho so iki nacyo ni ikintu cyerekana yuko mu byukuri yarangije kuguha ikaze muri we kandi abona yuko muri wowe amaboko arafunguye akaba ariyo mpamvu nawe agerageza akakwegera akagukoraho sibyo kuko hari n'abasore wegera ugasanga muri make barita baritaje sibyo kuko birashoboka yuko nabo badafite ya za feelings zo kumva yuko uri capable yo kuza ngo bakore wako kanya you know ariko iyo yabonye yuko yagukozeho kamuhereza iyo passe ya muri makeya ni ikintu kikugaragariza yuko mu mutima we yarangije gushyiramo vi so ugomba kubimenya ibyo ngibyo ikintu ahangaha cyanyuma uyu mukobwa niba yakwishimiye umva bizaba indirimbo mu kanwa cye indirimbo aririmba mu nshuti ze mu bavandimwe be azakuvuga ibigwi azakuvuga nibyo ahari nawe ubwawe utari wamenya kuri wowe sibyo kuko yarangije kuko observer yarangije kureba buri kintu cyose so azagerageza akuvuge neza avuga uburyo uri umusore mwiza avuga uburyo you know nta muntu uhwanye nawe kuri iyi si so inshuti ze cyangwa abavandimwe be uzasanga bakuzi cyane kandi mu by'ukuri nabo bakwishimiye kuko yarangije kuguhereza amanota meza muri abo bantu yarangije kugutaka you know icyo ni ikimenyetso rero nacyo simusiga niba hari ahantu wabikuye you know hari umuntu waje akakubwira ikintu cyari cyo cyose kigaragaza yuko hari icyo yababyiye kuri wowe ya icyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko ko umukobwa yakwishimiye nibyo bimenyetso rero nashaka kugira ngo mpereke iyo umukobwa yakwishimiye muri makeya nibingibi akwereka ni kenshi nabahaye ibimenyetso bimwe na bimwe ndababaza ninzabaha ibindi muranyemerera niyo mpamvu nakoze iyi video kugira ngo muri makeya buryoherwe no kumenya ibimenyetso kandi mubi you know mubi mubi profitiremo kugira ngo ntutumwanya wawe you know wibaza ibintu byinshi ndi hano ndi umukobwa nzi ibimenyetso ibyo ari byo byose tugaragaza you know so niyo mpamvu bibaha kugira ngo namwe bibanyure niba ukunze video y'uyu munsi you know uzi icyo gukora mpereza like you know guys mpereza like kuri iyi video ndakwinginze right ikindi sharinga iyi video n'inshuti zawe kugira ngo ibi bimenyetso bize kugaragarira abandi kuko nabo barabikeneye kugira ngo babimenye nibihe bimenyetso wabonye umukobwa murimo murakundana ari kukwereka muri ibintu byose umunane maje kukwereka nakwishimira cyane kubona ubidusangira aho ngaho muri comments yeah so niba ubifite ubitwandikire kandi niba hari n'ibindi nibagiwe bitwongereremo aho hasi kugira ngo abaraza kuza nabo basoma ibyo bimenyetso bibafashe kugira ngo bamenye uburyo abakobwa bigaragaza imbere yabo yeah. Nawe uta rero Imana ibarinde aho muri hose cyangwa